Mukobwa wakinze we muri koridoro i Remera. Ziba wanjegera abanyako niwe ndaya we, nta soni. Ariko umenye ko Reba ko muharanira nk'ikigori cyashire. Ugakomeza. Asumu. Mbona nkubwire noneho sasa. Salamu alaikum. Ndabona ubyutse wambaye neza ugeze. Ugiye kuri ashere wawe. Abashere ugira bundi uzabakoresha iki? Umusaza wanjye uratangiye. Uzi ko buri munsi hano hantu haza, uzi ko hano hantu buri munsi haza umuhungu, uzi ko uragize ngo uri inkokokazi. Ko ari inkokokazi ahura amasake. N'agasake kiga kubika uzi ko kaba gahari. Eh. Oya, chéri wanjye umwe wenyine ngiye kureba. Nizere atari agatipe k'igikara karekare kuko ari nakabwa. Uriya ntabwo yazagira namwica ndagaye. Oya, witereza chéri. Oya, nimba ari kagahungu karekare k'igikara gafite ubwanwa gutya. Abduru, twumvikane. Nizere ko atari kagahungu nabonye, ariko mbenya kagira n'amafaranga kuko gakunda kuba kambaye neza tu. Ese nyine sibyo mba nkubwira ibintu byubaka, wowe ukananira. Chéri wanjye asa neza, arakeye, afite amafaranga, ariba. Nese ubundi ushaka umutipe umeze gutya? gute? Tuzajya tuba turi kumwe jya umurabura, nivugisha ngo ndashaka akaji cyangwa ndashaka ururindazi, ujye uhita umurabura rumenemo. Ase we Basige ntukora muganira. icyo ushaka bro, ya ndabyanze. Noneho naremye, reka ngureke ube wigenda, nanjye ndahangaha tu. Eh, reka njye kumureba. Sawa. Eh, wa alaikum salam sha. Ariko ujya witonda batazakugutura aho ngaho inyuma. Umukobwa rero ntaraza aryarira, baragira ngo kagatipe k'iwabo kongere kaze kamwirukankaho kamushaka. Umwana nawe wagira ngo ameze nk'icyorezo, mwirukanka wagira ngo baramumurindishije. Hamagare numva aho kageze, nimero yayikuyeho gusa. Agakobwa kabo kari kumbeshyera. Ugiye he? Yaragiye kwivuza. Ujya he nyine hatagira izina se? Hari umuntu ugiye guhura nawe, ariko bro nawe urabikaza ugakabya. Ugiye guhura nawe, ubwo ni bwa busore. Reka nkubwire, reka nkubwire sha wa mukobwa, ubwo ugiye muri bwa busore bwawe nirirwa mbona mukururukana ahangaha. Ntawe rwose, ntabwo ari bwo. Umva, urarenza saa moya utaragera ahangaha muri bubwinjiremo. Ah. Eh, karaga ibuno, urarenza saa moya urebe ushaka ahantu utaha. None se wangejeje hano imbere gato yo kuri ruriya rusengero rw'Abadive mu Rwanda? Hano imbere? Eh. Hariya ni nayo. Eh, urahasiga ahandi ndahita mfata n'amaguru nyine, ni hafi yo gatoya. Nangahe? Hano imbere cyonyine. Eh, kuhenda. Ko ndahenda ntabwo. Kereka ngo icyataru basi tugende. Ndamunyaga nakusaga byinshi amasirasi. Cyangwa igendere ndafata undi. Byose. Ndumva uhenda wowe. Uza ukereka ngufashe nacyo baza gucuruza gahunda yawe. Eh, sawa, murakoze. Umesa ntiwoga, reba ukuntu rusa. Umva sha. Ukuntu rusa. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ntege bigwire yamereye imvi mu muhora, none uhaza amanyama n'amakoko ngo ntabwo noga kabore nk'ametoma. Reba ukuntu rusa. Murakamusha mwamishiremo kanirebere Yuda comedian. Reba ukuntu rusa. Reba ukuntu rusa. Reba ukuntu rusa. Umeze ute? Nese ko nari maze gutanga nta mafaranga nari mfite, wabanguka ukanyishyura umumotari? Eh? Uko ndeba? Oh, okay, ngabanguka wishyura. Unyiriza hano urumva umbwira ngo hano i Karembure hari abana ntamamaza isaha yose n'igice nta mukobwa ndabona, umva nta soni uba ufite. Tuzi ariko ufite ikibazo ki? Wowe urabona umwana ushaka wifuza. Bari hehe se? Ngiye ko i Nyamirambo babi Hariya sara. Buri munota abana bahita biza kandi bafite za nyanya. Uretse uraje urebe. Ariko ahangaha amamaza umunsi wose n'igice nta Waba mukobwa witonze ndabona. ariko waba witonze abana ko bahari. Anyereka wowe. Urunyanya urabizi ukuntu ruba ruteye. Njyewe wamamagaye umbwira ngo ngwino nkwereke ngo ibipepe byiza biri hehe se? Ndaje wowe nkukubire ibyana. Sha mwana, ujye ureka kunyinisha njyewe urumva. Njyewe ntabwo ndi kugufata. Njye nibera mu mabebi. Ndahera no ku murongo mbakubwira neza rwose ababibi twahamwe. Kutabambwira se ukabona umunyiriza? Harimo Nikita umva, hakabamo Neira uramuzi se? Ako se burimo umbwira amazina nk'abo mbona. Bite? Mata. Karameza. Meze bite? Ngaho muzanye neza. Nubwo aba yamenze rwose, ariko rero ukuntu washyiraho na ka tip ndore. Abamotari namwe na tip rwarahize ye. Ariko mwanasa neza. Ase moto wowe, moto yawe itagira n'ukuguru. Ariko ujya wurira abantu cyangwa urenze akaguru, abandi barenze akaguru, ubundi wowe Yego kugumana nta n'akasi kugira, ubundi si undi utubwira ngo turagenda, urabona twicaye cyangwa wicara dukambaka. tugende. Ntanaguterura ariko genda. Icara vuba vuba, ureke iyo moto yacitse inuzi ko wagira ngo nayigira. Na nyirayo banza nta Ucitse umugongo Nta mwana. kintu yifitiye. Wacitse umugongo. Neza ko ugiye Tugende se nyine, tugende. Undi wari untwaye njyana hehe? Ni ukubabona umunini waraye nta n'ikigenda. Wabonaga nkambakamba, wabonaga nicaye, ubundi wabonaga uwanjyanaga Si ubundi hehe? ubunini atoboka. Ibyo Byibaze nawe. byari igitsikamira. Mwese ubundi kuki uri ikigoryi utabonaga ko Undi moto wavugaga kumutwara abo watwaye. Mu gitondo rwose worosha ubwiza. Genda utabura ikazungu. Yambaye ubusa. Abantu nta n'ubwoba. Abatwaye warabagana. Winkoraho mani, ivuga utangoze, ubundi utu tubwa nk'utu tuba duturutse gaketagurika gakatwamara. Ni ukuri ko Imana igenda kubeshya, sibyo? Ubundi Njyewe sinzi. navuye i Nyamirambo, sibyo? Bambwira umukobwa mwiza bita Wave mu nduba, wava hehe? Iyo Keti rero uyikure mu mutwe wawe kuko I am not your type. Umva, njyewe navuye i Nyamirambo bambwira ngo ni umukobwa mwiza. Baby, bimeze gute se? Bimeze bite? Birarandaranda cyangwa bigashinga imizi uko bishatse. Uri kuvuga nabi. Ushobora kuvumvura igiti mpagarika none mvure no kunukira. Uri mwiza cyane rwose. Iyo ni inkuru ishaje. Siko uri kumva wagira ngo Iyo ndebye imyaka yanyu bwana nkamwe, mpita numva umuntu kuri kuzamuka ari mwinshi. Ushobora kuba utaramenya no Can you kwiheha wowe. imagine? Ninde uri kwita umwana hano? Ndakureba nkabona utaramenya no kwiheha, by the way. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Nkurikije imyaka ufite, ushobora kuba utaramenya no kwiheha. Ese ninde uri kugira ngo ni Ndumva rero nta jambo na rimwe ufite wowe ryo nshobora kuvuga. kugukorera ibintu wowe Ahubwo uri ukatuvuga ati kunyerereza. Ukuntu uri cyiza Ushobora sha, kumfasha uteye nkagenda. neza. Kanduke Uteye neza hano nka imbere. Karisimbi. Umva, kanduke Oya hano please, imbere. umva. Kanduke hano imbere ngaruke tuvugane maze kuruka. Urashize none. Wanyumvishe koko ibintu uko ndikubwira, kuko njyewe umutima wanjye wenda guturika koko. Uragaturika bawuturikana muri rwanambi, ubundi se nk'iki kintu Kongera akabwire n'urutwaro rube gafite umunwa wagira ngo Turomborera amaso yaturomborera. N'imisatsi mibi imeze nk'imiyage, ubu ntubera kuntera amahoro. Urwego uhagaze uri kumva. Mbonera. Wamupfuwe. Urabona kano gacucu k'ubunyuma Urabona uriya. umva njye no gufasha ntabwo. Tuzibanga n'ikindi zigegerara. Niko njyewe ndaza umva njye nkubwire wa mukobwa we wanshinze wowe muri korodoro i Remera, sibyo? Siba wanjye gera abanyako niwe ndaya we, nta soni. Jewe umenye ko Reba ko nk'ikigori cyashire. Uragapfa nawe wagatumba. Mbega ibibinyishe koko.